yagushiriyeho, abana wajyanye bagushiriyeho, ngo none ugarutse mu Rwanda, bagarutse mu Rwanda bariyiziye kuko n'ubundi mu Rwanda ari amahoro. Mugiye kubabona hari kuza higanjemo abagore n'abana, nibo bari kuza biganje hano. Turi rero ku mupaka munini w'u Rwanda, bawita La Corniche cyangwa se Grande Barrière. Izo modoka ni za HCR, ni za HCR. Uyu munsi turakira 360 nibo twamenyeshejwe ko turakira. Kugira ngo bamenyekane biba byanyuze muri HCR ikorera i Goma, igakorana na HCR yo mu Rwanda, ariko murabizi ko iyo HCR nayo iba iri gukorana n'urwego rwa leta, nko mu Rwanda Minema niyo iba iri gukora guhuza ibikorwa byose by'izi nzego zikora muri iyi sekita. Ariko ni Goma harimo ikigo cyitwa CNL cyangwa Centre National de Rapatrie, niko numva ariko cyitwa, kiba gikorana na HCR. Ubwo rero uyu munsi turakira 360, ariko amakuru twahawe nuko hari abandi benshi barenga 2000 basigaye muri iyo centre iri Goma, nabo bazakomeza kujya binjira bataha mu gihugu, bitewe nuko barangije kubakora screening n'ibikoresho bya logistique bikenewe byabo byateguwe. Ubwo rero bazakomeza gutaha. Ubu ngubu ahubwo uyu munsi navuga ngo ni ugutangira, ariko bazakomeza. Natwe rero iyo baje bakirirwa Kijote cyangwa Nyarushishi bitewe n'imibare yabo. Icyo rero waruvuze nibyo, kuba baje ari benshi kandi bamaze imyaka myinshi barashishikarijwe gutaha, kuko murabizi leta y'u Rwanda yasabye buri munyarwanda wese gutaha kuko u Rwanda ari amahoro, ariko bo ntibatashye. Ni ukuvuga ko hari abari barabagize ingwate, FDLR yari yabagize ingwate, ibabwira ibindi bitari byo, ibabwira ko mu Rwanda ari habi, ko mu Rwanda bazabica, bibamo amacakubiri n'ingengabitekerezo ya jenoside. Abandi imiryango yabo bamwe baba bafite n'abagabo bagiye muri FDLR cyangwa mu yindi mitwe yiteguraga kurwanya u Rwanda. Abo bose rero iyo ngengabitekerezo, ayo makuru atariyo bahawe, ubu ngubu byakemutse kuko murabizi ko M23 yafashe ibice bitandukanye byo muri Congo y'Iburasirazuba. Abo rero ntago bakibona abantu bababuza gutaha, niyo mpamvu bafashe icyemezo cyo gusanga HCR ku bushake bwabo, noneho HCR ikamenyesha u Rwanda ko hari abanyarwanda bifuza gutaha. Nuko bimeze. Murakoze.